shusho yawe ubundi tuganire kuko ni ikiganiro dusangira ijambo tugiye kuganira ku buhinzi ariko ntago turi burebe ubuhinzi muri rusange ahubwo turaza kureba bimwe mu bikorwa na guverinoma y'u Rwanda na leta y'u Rwanda kugira ngo ubuhinzi butezwe imbere kugira ngo umusaruro urusheho kuzamuka kugira ngo umusaruro uboneke kugeza naho dusagurira amahanga ariko se na leta ubwayo kwikunze kugaragaza ko ibyishoramo bitangana n'umusaruro uboneka ikibazo nyamukuru kiri hehe muri ibyo bishorwamo na leta cyangwa se aho leta ishyira imbaraga harimo no kubonera imbuto nziza abahinzi harimo no kubabonera ifumbire kugira ngo bahinge beze hanyuma ikibazo kiza kuboneka hehe hari inama zitandukanye zagiye zikorwa ndetse n'ibiganiro bitandukanye nabyo twatambukije haba hano kuri televiziyo Rwanda kuri radio Rwanda kuri radio zitandukanye hirya no hino muri ibyo biganiro ahanini hakomezaga kugenda harebwa ese ikibazo kiri hehe hari nubwo hanagarutswe mu kureba ngo ese ikibazo cy'abagronome se bakiri bakeya aho hose habaga harimo gukorwa ibishoboka byose kugira ngo ikibazo nyamukuru kigaragare ntabwo rero abayobozi barekeye aho cyangwa se inzego zibishinzwe ntago zarekeye aho ngo ziterere agati mu ryinyo zakoze ubugenzuzi izi nzego zaramanutse zegera babahinzi zegera aho bashyira ibyo bikoresho byose cyangwa se nizo mbaraga zose kugira ngo harebwe umuti watangwa n'uwuhe ariko birumvikana ntago umuti uza ikibazo ubwacyo kitaramenyekana hakozwe ubugenzuzi mu bugenzuzi havuyemo iki nibyo tugiye kuganira n'abatumirwa turi kumwe hano kuri RBA bagiye kudusobanurira cyangwa se kutumara amatsiko cyangwa se kuduha ishusho y'ibyo basanze hanyuma tuganire ufite umwanya wo kuza guhamagara kuri nimero turaza kubaha iyo nimero muri buze guhamagaraho mutanga ibitekerezo cyangwa se nawe ushobora kutubwira uko wabonye byakozwe cyangwa se n'igitekerezo cy'uko bishobora kuba byakorwa ngiye ishusho y'ikiganiro tugiye kuganira muri kano kanya muri studio birumvikana niba tugiye kuganira ku buhinzi birumvikana ko turi kumwe n'ababifite mu nshingano turi kumwe na Dr. Ildefonse Musafiri ni minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda tubahaye ikaze murakoze yego ntabwo minagri yakora yonyine ngo ibashe kugera kuri wa muturage kuri wa muhinzi hasi birumvikana ko hakenerwamo n'inzego zibanze cyangwa se ubuyobozi bw'inzego zacu bugiye butandukanye niyo mpamvu turi kumwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana tubahaye ikaze namwe murakoze yego iyo habaye ubugenzuzi birumvikana ko nanone ntabwo ubugenzuzi bukorwa n'izi nzego gusa ahubwo hanagenda n'inzego n'ubundi zikurikirana ko hubahirijwe y'amategeko cyangwa se ibyavuzwe ibigenewe umuturage ko byaba byaramugezeho birumvikana turi kumwe rero n'umuvugizi wa RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha kubera ko aha birumvikana ko hagomba no kureba niba se nta cyaha cyaba cyarakozwemo turi kumwe na Dr. Thierry Murangira tubahaye ikaze namwe murakoze cyane RIB polisi ni inzego ebyiri zikorana zikurikirana iyubahirizwa ry'itegeko birumvikana ko na polisi nayo ntago twagira kino kiganiro ngo kibe cyuzuye tutari kumwe na polisi y'u Rwanda akaba ariyo mpamvu turi kumwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga namwe tubaye ikaze murakoze yego mu gutangira n'ikiganiro cyacu reka tubaze turebe se ubundi ni ibiki bigenerwa umuturage muri ya nkunganire turimo kuvuga aho tugiye kureba ibyo mwaba mwarakozemo ubugenzuzi ni ibiki leta yunganiramo umuturage ya nkunganire ni iyihe iboneka mu ki murakoze mu myaka icumi ishize leta y'u Rwanda yafashe umwanzuro w'uko yunganira abahinzi abanyarwanda muri rusange bari mu buhinzi n'ubworozi kugira ngo ubuhinzi bubashobokere cyangwa se buborohere ibyo twunganira cyane cyane iby'ingenzi tuvuga uyu munsi wa none ni ifumbire mvaruganda ndetse n'imbuto z'indobanure buriya kugira ngo umuhinzi bugende neza kugira ngo umusaruro ube mwiza bitewe n'uko kugenda duhinga ubutaka buri munsi buri sezo uko abaturage biyongera ubutaka bugenda butakaza intungamubiri zitunga ibihingwa bigatuma hazamo ifumbire cyangwa se hakazamo imbuto nziza zihanganira ihindagurikira ry'ikirere ibyo rero kubera ibishoro byagiye biri hejuru
kandi twadukeneye ko abaturage bihaza mu biribwa leta y'u Rwanda afashe umwanzuro ko yunganira abahinzi muri iyo gahunda dore nko ku ifumbire leta y'u Rwanda byunganira igiciro cy'ifumbire ho 40% nuvuga ngo niba ifumbire iguri 100% 45% na leta umuhinzi akatanga 60% ndetse bikagenda gucyo no mu mbuto naho imbuto z'ibigori imbuto y'ibishyimbo nayirunganiwe ingano na soya so byabi ryo bikunda kugaburirwa abanyarwanda barya kenshi leta y'u Rwanda yabizemo nkunganira icyaje kugaragara rero nuko mu buryo bwinshi leta yasizeho leta yatangiye bwo kugira ngo igure ifumbire abagwemezamo bayizane bagende bayihereza abaturage twarabigerageje birakora ariko nabyo bizanwe ibibazo ugasanga iyagenewe abaturage ntiyabagezeho cyangwa se uwo bayihaye bamwibagiwe cyangwa se uwo bayihaye ntiyamugezeho cyangwa se nabaye yayigurishije undi bikarangira iyo wumva yagomba kujya mu butaka bw'u Rwanda itageze mu butaka bw'u Rwanda hakazamo ibibazo bitandukanye ndetse turahindura turavuga ati reka uwayiguze rero kuyitanga ngo ayigeze ku muhinzi imyaka nk'itatu inishize tumye turahindura ariko batuno haze abagura haze n'abandi bayijyana bageza ku bahinzi so nabyo turabigerageza nibyo tumaze mu gihe dukora ubu ngubu ko iza bakamere kwifumbiriza ugeza mu mayegeje mu gihugu hari undi ushinzwe kuyikwirakwiza kuba bitwita abacuzi nyongeramusaruro so abo rero bafite company igomba kuyibagezaho ariko nkuko bigenda twazanyemo na systeme ziri digital z'ikoranabuhanga kugira ngo nibura umuntu ajye asaba ifumbire ashyiramo ubutaka ahinga natwe twasizemo ibijya kuri hegitari umugore n'umwe w'umurenge abe azi ngo umuntu ari gusaba ifumbire ingana gutya yo gushyira ku butaka ingana gutya byose turabyubaka byose tubishyiraho systeme y'abacuzi nyongeramusaruro bariyandikisha barazwi ndetse n'icyo kigo kibasha kubisuzuma kiriho kirakora kirakuye kirabikurikirana neza ariko nk'uko abanyarwanda bajya bavuga ngo iyo abarenze bagiye inama n'inyoni zigiye indi abo bagenerwabikorwa bacu cyangwa se abo dufatanya mwaho kaza kugira ngo ikitwa ifumbire cyangwa se ikitwa iyo mbuto igera ku bahinzi bagereho abandi nabo bakiga indi migambi yo kunyuza mu buryo butari bwo ari naho usanga ikiduhangayije nka minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi impamvu twashyizemo imbaraga ngo tubigenzure n'uko uko twumvaga umusaruro agomba kuzamuka bitewe n'ifumbire twasizemo bitewe n'inyongeramusaruro nk'imbuto nziza twasizemo kandi twunganiye nka leta byarangiye umusaruro tutawubonye birangira abanyarwanda benshi batihagije mu biribwa tukibaza ngo birapfira hehe ariyo mpamvu twavuze tureka tugende turebe mu by'uko birapfira hehe so niyo mpamvu twasanze rero harimo ibibazo bitandukanye abayicuruza batabyemerewe abahimba indi bakigana imbuto itariyo abayiba bakayambutsa umupaka ugasanga twagiye gufumbira ubutaka bwo hanze y'u Rwanda kandi leta yarunganiye ngo ifumbire ubutaka bw'u Rwanda so ibyo rero nibyo nizo gahunda mu by'uko tuvugaho uyu munsi wa none imbuto nziza twageneye abaturage ntabwo ibageraho nk'uko bikwiriye ifumbire nziza twageneye abaturage yego ibajyayo ko ntabwo ibajyayo mu buryo bushimishije ku buryo dufite nk'ibibazo turifuza ko ibibazo byarangira burundu kugira ngo tutangaze abanyarwanda ko kurangira burundu birashoboka nicyo tugiye kubabwira kugira ngo bishoboke ubunyangamugabo bw'abanyarwanda bwo kugira baba bagomba kuyitanga baba bagomba kuyibagezaho ndetse n'uyakira ahayijyana munyemerere tubaze na minisita minaroke iyo turimo kuvuga ibingibi ibyo aribyo byose ubundi birangira bije mu nshingano z'abayobozi mu nzego z'ibanze ndumva no mu nama mwaherutsemo muri Bugesera hari harimo kugaragazwa ko abayobozi mu nzego z'ibanze bahora batumira abagoronome mu nama bigatuma agoronome atabona uko ajya gukurikirana byumvikane ko byagenda uko ariko kose umuyobozi mu nzego z'ibanze afite aho ahurira n'ubuzima bw'umuturage no kumenya ko ibyo yaragenewe byamugezeho ubundi bikurikiranwa bite cyangwa se byakagombye kuba byakurikiranwa bite kugira ngo tuze kumenya ubundi ahabaye icyuho ni hehe murakoze nk'uko rero mubivuze koko hari ibyo minisitiri yasobanuye kandi ko niko bigenda ariko murambajije muti duhereye no ku byo twaganiye mu Bugesera n'ubwo wari uhari ese inzego z'ibanze zo zihurira hehe na ni sisiteme ndetse n'uburyo iyo mitangire y'imbuto ifumbire nziza ese bigenda bite
kugira ngo noneho turebe niba buri wese yakora uruhare cyangwa se yakumva abasha kubona ifumbire cyangwa umuhinzi haba uburyo bwashyizeho nk'uko nyakubahwa minisitiri w'ubuhinzi yabivuze buri elektroniki hari uburyo bafata akanyenyeri 774 urwego noneho bagakurikiza amabwiriza bimwe mu byo basabwa harimo gushyiramo UPI no gushyiramo ubunini bw'umurima ibyo bivuze iki bivuze ko ari byo bisobanura ingano y'ifumbire ikenewe n'ingano y'imbuto zikenewe imbuto z'indobanure ikigaragara rero mu bugenzuzi tumaze iminsi dukora hari bamwe mu bo nyakwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yavuze agro dealers bagerageza gukorera abahinzi kugira ngo babasabire binyuze muri zo systeme kimwe mu bigaragara mu buryo rero ni iki Jyewe ndavuga nti mfite umurimo ufite hektari imwe ariko ugasanga wenda hektari yanjye kimwe cya kane kiriho ibiti n'ibindi bikorwa bitari iby'ubuhinzi hasabwa ifumbire hakaba hasabwa ifumbire ingana n'ahantu atari hose hakenewe guhingwa ubwo urumva hari isaguka iyo umuhinzi mu karere mu turere dutandukanye nk'uko yabivuze ibi ni ibyaha biri kugenda bigaragara mu turere dutandukanye hariho gukoresha impapuro mpimbano impapuro mpimbano wenda none ni titre y'icyaha niko ivugwa ariko nibyo umugenzi wanjye ahuza avuga aho usanga umuntu ajya gusaba agafata UPI y'umuntu runaka azi utarigeze ajya mu gikorwa cy'ubuhinzi akayisabiraho bikagaragara ko byatwawe na kanaka ariko biri mu mazina yundi nuwo kanaka atarigeze namenye ko yasabye ifumbire adasaba n'ifumbire cyangwa se ukayisaba ukoresheje quantité cyangwa se n'amazina y'abandi ukayisabira no ku mazina y'abandi ibyo nibyo bigenda bigaragara umuntu utarigeze ajya mu buhinzi ngo yahawe ifumbire ubwo ngubwo urumva ko muri systeme biba clear de ko iyo fumbire yagiye kwa kanaka mu by'ukuri itigeze ijyayo hari kunyereza umutungo iyo kunyereza umutungo ahangaha hari wenda nko mu karere ka Burera murenge wa Ruka hari umukozi wari ushinzwe gutanga ifumbire ku baturage yinyereje nka toni yose y'ifumbire kunyereza umutungo ni ukuvuga ngo ni ibintu wari ushinzwe gucunga warangiza ukabikoresha mu bundi buryo bikabura no mu karere cyane mu karere ka Burera no mu murenge wa Kinoni ibyo byagiye bigaragara wenda n'ingero twafashe kugira ngo bisobanuke kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ahangaha ni bimwe bita escroquerie aho agrodira iperereza ryasanze nko muri system muri smart nkunganire bakoresha ni system ikoreshwa aho bagura kandi bagasaba imbuto mu buryo butari muri system mu buryo bitandukanye bagiye baha abaturage ndetse ugasanga ni harimo ikintu cya escroquerie aho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya aho ngaho hari n'ikindi cyaha cyo hazamo n'ibindi bya magendo smuggling aho babicisha mu nzira ubwo ni mu nzira zitemewe babijyana mu bihugu by'abaturanyi kandi ibyo ni ibintu byagenewe ni ifumbire yagenewe abanyarwanda harimo inkunga ya leta hari amafaranga leta yashyizemo kugira ngo umuturage w'i Rwanda w'umuhinzi akibone ku mafaranga ari affordable ku mafaranga makeya ibyo rero ni bimwe mu byaha byagiye bigaragara ariko ntabwo hari izi kese zavuzwe hari n'izari ziriho umwaka ushize zakurikiranywe n'ubundi kuri ibingibi n'ubundi aho nko mu mwaka wa umwaka w'ingengo y'imari kuva muri Nyakanga 2022 kugera muri Kamena 2023 hakozwe iperereza kuri kese 36 hafatwamo abantu 61 hafatwa nanone zato hagaragayemo ingano y'ifumbire yanyerejwe ingana na toni zya 57 n'ibiro 279 ibi byaha rero
nkuko mugenzi wanjye yabivuze bikorwa ntabwo ari abantu baturutse hanze ni abantu n'ubundi bafite aho bahuriye n'iki gikorwa cy'ifumbire ndetse no gutubura imbuto ntabwo ari abandi bantu bagafatanya ariko n'abandi bantu nabo b'abacuruzi ba surprise ugasanga harimo n'abantu bafitemo ubumenyi muri ibi bintu bafite n'aho bahuriye n'ifumbire cyangwa gutubura izi mbuto murakoze yego ese perutikanga haba hari uruhare wenda mwasanze rw'umuhinzi umuturage nawe waba waragaragaye mu bikorwa nk'ibi ngibi cyangwa ikibazo ahanini cyangwa se icyuho ahanini mwakibonye gusa kuri ba agrodealers yes nabyo hari uruhare rwabo nabagira ngo dufite ka imwe mu karere ka Nyagatare aho umuhinzi yasanganywe ifumbire ngira ngo ni imbuto z'indobanure zirenze ubunini bw'umurima afite bitewe n'ahariho kuko hegera umupaka bitewe no kuba ari umuhinzi kandi afite ibirenze ibyagenewe uhita ubona ko hari ibyo byose byari byambutse cyangwa hari ikindi cya kigiye gukoresha ibyo ro bita bitwereka ko hari nidukomeza biragaragara ko twabona n'abandi benshi nabo babyungukiramo babahinzi ariko nkuko nababwiye mbere ikibazo kiri hagati y'izo nzego ebyiri umuhinzi ari we mugenerwa bikorwa wa nyuma ariko na bamwe mu bagrodealers nabo bazi agaciro k'izo product ebyiri ifumbire n'imbuto z'indwano Dr. Thierry turimo kuvuga kuri iki kibazo wenda umuntu ashobora kugira ngo ni ikibazo kirebwe cyangwa se gishobora gushyirwamo imbaraga n'izi nzego turimo kuvuga ziri muri studio umuturage hari uruhare ashobora kubigiramo ese umuturage wamenye yuko mugenzi we umuturanyi we afite imbuto zirenze izo yemerewe cyangwa se akahabona bahamubikiriza amatoni ugasanga nyine biravugwa ariko ntiyatanze amakuru bigize cyaha ubundi ibyo ni icyaha cyo guhishira icyaha cy'ubugome nibyo rero icyaha cy'ubugome guhishira icyaha cy'ubugome ni ukuvuga ngo urahishira umuntu uri kunyereza umutungo urahishira umuntu uri gutwara ifumbire igenewe abanyarwanda uyitwara ahandi icyo hano wenda icyo twabwira abaturage ni mu nyungu zabo iyo fumbire arizo nizo mbuto z'indobanure ni mu nyungu z'umuturage ntabwo rero umuntu yakwiriye abaturage bari bakwiriye kujya bahishira abo bantu kuko abo bantu ntabwo ari abantu beza bari gufata ibigenewe abaturage bakabikuramo inyungu bwite ntabwo rero we muturage umubona ugaceceka kuko wenda hari akantu yaje kuguha ifumbire runaka ku mafaranga cyangwa se ku buntu kugira ngo umuhishire ntabwo ari byo hazamo n'ubufatanyacyaha kuko hari igihe agrodira avuga ati wowe ntabwo bazagukeka iyo nzu yawe reka mbikemo iyi fumbire nyihishemo reka mpishemo izi mbuto noneho hariho n'abandi baturage ntabwo ari bose hariho abaturage bari smart basobanukiwe iby'izi fumbire ndetse n'imbuto batanga amakuru bakavuga bati nyamara imbuto avuga yaduhaye ibyanditse kuri uriya mufuka cyangwa ibyo yashyize muri sisiteme si ibyo yaduhaye ni ukuvuga ngo harimo kunyuranya harimo ibintu by'amanyanga akaza akakubwira akavuga ati nyamara nigeze kubona muri sisiteme yanditse ibi ngibi ko yampaye ibiro 50 ariko nyamara ni ibiro 10 uwo ni umuturage mwiza abandi rero baraceceka bamwe ni umwanya mwe abo baceceka kandi bafite ayo makuru bigize icyaha ni ukubagaya bashobora kubikurikiranwaho igihe cyose bamenyekanye kuko buri muntu wese buri munyarwanda afite inshingano zo kumenyekanisha icyaha cy'ubugome ntabwo agomba kugihishira icyo tubabwira ni uko bavuga ngo ntabwo twari tubizi gusa iyo bigaragaye abagomba gukurikiranwa yego murakoze cyane nk'uko twabibabwiye ni ikiganiro dusangira ijambo wemerewe kuba watelefona ugatanga igitekerezo cyawe cyangwa se niba hari n'icyo wumva wifuza gusobanuza niba hari ikibazo wumva ushobora kubaza abayobozi turi kumwe nabo muri studio za televiziyo rwanda za radiyo rwanda ushobora gutelefona ukabaza icyo kibazo abarimo kurebera kuri televiziyo rwanda murimo kuzibona izo nimero zanditse aho ngaho ariko dukurikiye kuri radiyo mwaduhamagara kuri 2525 2725 72 27 26
cyangwa se 25, 75, 74, 172, ubundi ugatanga igitekerezo, ugatanga inyunganizi, cyangwa se ukabaza, cyangwa se ugasobanuza. Turi kumwe n'abayobozi muri studio za Televiziyo Rwanda nk'uko twakubwiye, turi kumwe na Minagri, turi kumwe na Minaroc, turi kumwe na RIB, turi kumwe na Polisi y'u Rwanda, ushobora gusobanuza. Bakunze kugaruka ku kintu cyitwa agrodila. Uyu mu agrodila ndahita njye nkurikije uko wenda ndimo ndabyumva hano muri studio, byo byose ni wa wundi uri hagati y'umuturage, uri hagati y'umuhinzi n'urwego rugomba kumuha ibyo uriya muturage akeneye, tuvuge ni ifumbire cyangwa se ni imbuto igomba guhingwa. Ikindi nanone twakunze kubona ko u Rwanda rurimo gukoresha imbaraga nyinshi mu kuba ibikorwa byinshi bishobora gukorerwa ku ikoranabuhanga kugira ngo byihute, kandi noneho nta muturage areke gukomeza gusiragira. Ahangaha umuntu akaba yavuga ngo aha kubanza hashobora kubonekamo icyuho cyane, kandi mwigeze kutubwira muti bizacika burundu, niho nahise mbaza ngo se birashoboka ko byacika burundu? Kandi nk'uko turimo kubyumva, wenda umuntu ashobora kuvuga ati kuba nari nkeneye ifumbire ibiro 50 bakaba banyandikiyeho 75, niba nyihera 50 byanjye nta kibazo. Ntatekereze ko biriya 25 birenzeho biri buze no kurenga no kuwundi no kuwundi, biri buze gutuma tuzagira umusaruro mukeya. Uyu mu agrodila ni muntu ki? Hanyuma ese harakorwa iki kugira ngo iki cyuho kigerageze gufungwa? So urakoze, ngira ngo nkuko nabisobanuye ntangira, ifumbire hari abanini bayivana hanze, iyo bageje mu gihugu wa muntu twa agrodila araza akayirangura kuwo muntu wayivanye hanze, we bikaze ke karangirira aho ngaho wayivanye hanze, ariko afite n'undi mukuri wa agrodila, afite n'undi muntu umukurikirana ureba transaction uko zigenda, cyangwa se ibikorwa byo guherekanya ifumbire. Ari naho hazamo inzego z'ibanze? Inzego z'ibanze ziza tuje gukora nazo ziba zihari, cyane cyane iyo umuturage avana ifumbire kuri uwo mu agrodila. Bwenda twava ko ari abacuruzi b'inyongeramusaruro, inyongeramusaruro arizo twita ifumbire n'imbuto. Mu gihugu dufite abarenga 300,000 bari mwako kazi, nayo ni business, nabo buriya nabo ni abacuruzi, ariko bacuruza nyine zo mu nyongeramusaruro. Kuri iyo fumbire bagurishije hari amafaranga bafataho, hakaba nayo uwo nguwo ugenzura nawe afataho. Ni ukuvuga ngo ibyo byose biba byabazwa. Uwagorodira rero ni umuntu ufite uruhare rukomeye, kuko iyo ataba inyangamugayo ntubye ibibazo bavugaga biziramo. Twaramanukanye uziko twa tuzi ko ibintu bitagenda neza, ni uvuga ngo bajya bavuga ngo ntayobegwa umwe ibyoze ko yobegwa hamuhishe. Mpamvu inzego twagiye hamwe tukamanuka muri iki gihembwe, mpamvu twanabikaje no ku kino gihembwe, nubwo duhinga ibintu byinshi nabwo dukoresha ifumbire nyinshi n'imbuto nyinshi, igihembwe cya mbere cy'ihinga twese zo a mpamvu twamanuka kugira ngo turebe ahandi baduhishe. Aho baduhishe rero tuze kubwa munyangamugayo bwa buhemu, kwa kutageza ku baturage ibyo ugomba kubagezaho. Ariko ubwo ukomeza kumana ingasire, niyo mpamvu turakoma no ku bandi nabo bemera. Nubwo dufite izo sisiteme z'ikoranabuhanga, ikoranabuhanga ryawe kwari bikema, nubwo twavuye ni kure, muzi ko nk'ubu ababizi hari imanza zikirimo leta ikirega abagwemezamo bayambuye batageje ifumbire ku baturage, nubwo bikaba bikiri mu manza. Tukaba turi kuyibaryoza kugeza magingo aya ababigiyemo, aho twahinda tuzanye ikoranabuhanga rero byahinduye byinshi. Nubwo hari abo bagifata ntabwo ari benshi nk'ibyo bya mbere, ariyo mpamvu tumva ko kubirandura bishoboka. Sisiteme y'ubwikozi ubwayo yagombye kuba ibidufashamo, ariko hari igihe bitwaza ibintu byinshi, wenda rimwe na rimwe network yagiye, umuriro wabuze. Sisiteme uburyo yubatse ubundi yagombye kuba nyine, ariko ikibazo sisiteme yari yose makuru ashyirwamo n'umuntu, uwo muntu b'umushinjacyaha bari bavugaga, aho kwandika ko akeneye toni ebyiri akaba ko akeneye toni 8 cyangwa ibiro 500 akandika 1,000, numva ngo byanditse abizi. Ikibazo ntabwo ari sisiteme ikoze nabi, sisiteme ikoze neza yagombye kuba inafasha kugenzura, ahubwo ikibazo kiga ni uko usanga ibyo sisiteme yaguhaye iyo ugiye kuri tere atari ibyo usangayo. Twamye tubona sisiteme itandukanye n'ibyo twajyanye, impamvu tugiye kureba no kuki bitari guhura, nibwo tumenya wa muntu hantu yaduhishe. Tujya tunabwira abanyarwanda ko amafaranga ajya mu ibintu by'ifumbire n'imbuto ni amafaranga menshi cyane. Buri mwaka leta y'u Rwanda itanga miliyari hafi zirenga 35 kuri nkunganire y'imbuto n'ifumbire. Iyo izo miliyari rero zigiye, tuba dutegereza ko zizabyara inshuro nyinshi
zizajya mu butaka imbuto nziza ifumbire nziza noneho bikabyara umusaruro ishuro zirenze ishuro nk'eshanu izo ngizo ariko iyo urebye ugasanga abantu ntibihagije cyangwa se ntibyeza nk'uko bikwiriye yego harimo n'izindi mbogamizi ziza y'izuba ryavuye cyane cyangwa se tukagira ibindi bibazo biturutse bitunyira biza biturutse kuri za peteroli na za transport n'ahandi ariko nibura ikibazo cy'ubunyangamugayo cyo gukunda umugayo navuga tugashaka kubanza kugikemura cyo nibura kugira ngo ibyo byagenewe abaturage bibagereho noneho aho igomba kujya mu butaka bw'u Rwanda igeremo bamandi bahisha ku ruhande twumvisha n'abumva ntabo bazi neza ko bakora amakosa nk'udufite abantu batubura imbuto nabo bagera kuri 29 mu gihugu bemewe babasha kwitubura uziko imbuto nyinshi tutubura mu gihugu ibigori ibishyimbo n'amasoya n'ingano ariko noneho yajya kuyitubura yayijyana wenda agakora nk'amanyanga akavanga n'ibindi bitari imbuto byose akajya kugurisha kubera ko we arashaka ku we ntashi niba yaragize ikibazo imbuto yarabaye mbi ntashaka kuyihomba uziko hari utuntu basigaye turangi ubwo nuko yatwaye ko yose abantu twabimenye akagenda nawe agafatiranya nawe agasiga n'ibigori byo guteka guze mu isoko abaturage n'abana beza buryo bahe byose barakira kuko ntabwo we nta filtre laboratoire ngo apime iyo uvuye muri laboratoire bagupimye uko ifumbire ariyo wagira mu nzira ufite indi stock ahantu ugashyiramo indi mifuka mu modoka ukajyana byandi bavuga ndetse n'impapuro ukandikaho ibindi uko bakwifumbira ariyo cyangwa imbuto ariyo nibyo mujya mwumva no kuri televiziyo mwavuze nimo kugira abantu bateye ibigori bikakomera ibyo ni bya bindi baba bamuhaye imbuto mu by'ukuri itari imbuto imbuto ya fake ibyo rero abo bose barabikora tukabona ni ibintu biri mu buhemu bukabije leta irashora leta cyangwa abaturage babeho neza abanyarwanda babeho neza abahinge beze ariko ugasanga umuntu araho arimo arabuza ibyo leta yagambiriye kugeraho so sisteme zubatse neza iyo yankunganire ndetse n'uburyo byakoraga neza wenda gushyanga imbaraga kugira ngo ubunyangamugayo buze haba kuri abo bacuruza inyongeramusaruro ubunyamugayo buze ku baturage baba ngo umpaye ibituzuye nabyo ibyo uko kwa guhishyirana nabyo bikavaho ndetse no gukebura abashinzwe buri iyo transaction nayo umugoronome burara yemeza nawe ntubakebura wenda yerekuza kwemeza ibyo wenda asinzire cyangwa ngize gute so nabyo no kugira ngo nabo wenda hari igihe nabyo wenda byafatana bikaba akagamari cyangwa se akajya nk'uburangare cyangwa so tujya ngo dukebure izo zose kuko ubwo twabimanukanyemo twese kuko tumutera abantu twabijemo no kugira ngo tuburire buri wese kuko uzabifatirwamo urumva ko ni ibyaha bamwe twatuzi kwa bamwe bakoraga bamwe batazi kwa ni ibyaha ariko byabaye ibyaha kandi bizahanirwa kandi bifite n'ibihano kuko ntabwo gukomeza guhombya leta cyangwa se gutuma gahunda za leta zitagerwa nabyo twakora ni ukuvuga ngo rero turifuza ko muri kino gihe cya pic ubu tukataje mu guhinga kugira ngo duhinge neza kandi duhingire igihe ni byiza ko ibyo tugenera abahinzi bigomba kujya muri mwabo bigeramo kugira ngo tugire umusaruro twifuza wenda turetse ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere izi mbaraga murimo gukoresha yaba mu kongera ubumenyi yaba mu gukurikirana ko ibigenewe umuhinzi biri buze kumugeraho murimo murabona wenda ibyo imihindagurikire y'ikirere tuba tubishyize ku ruhande ariko byibuze izi mbaraga no guhaguruka no kubikurikirana no kugera kuri wa muturage no kumenya ko agrodira nta manyanga yakozemo bizatwongera umusaruro cyane murakoze cyane reka turebe minisita idefense yaratubwiye ati hari ikibazo cya wa muturage wenda ushobora guhishira nanone bigahura na wa muco tujya tuvuga ngo ntiteranya ugasanga uyu muturage nubwo avuze ngo ntiteranya ikibazo uko bizagenda uko ariko kose kizagaruka ku nzego z'ibanze by'umwihariko duhereye nko kuri mutwarazibu ikibazo cyabayemo imbuto zageze mu murima ariko ntizere bitewe na za mbuto bababeshye ko ari imbuto kandi wenda atari imbuto uyu muntu niwe wa mbere uzahita bibazwa iki kintu muhangana nacyo mute iki kibazo mwebwe ubwanyu mukibona mute hanyuma uyu muturage nawe wenda birashoboka ko yakoze kiriya kirire kuvuga ngo ntiteranya ariko biranashoboka yuko ntiyabimenye yashutswe ashukwa nabo arimo kubona ubuyobozi bwizeye hanyuma ageze gutya neza ibintu byo byose biramuhombanye umurima we niba atejeje na karitsiye nayo iraza kuhasonzera
arenganurwa nande ryari hanyuma uyu muco nawo muhangana mute nawo mu nzego z'ibanze murakoze nkuko minisita bivuze niyo mpamvu yayanama wavuze ndayigarukaho kubya kwari kugira ngo igihembwe cy'ihinga cya mbere turusheho kugendana tubisanga tubijyanamo ariko kugira ngo turusheho kugendana duhuze imbaraga ni nayo mpamvu ndetse ubonana aha ngaha turi nuko yaba ubwo bugenzuzi bukorwa n'ibindi tubirimo twese tubijyanamo kugira ngo turebe aho hari ibyo hose tubasibe by'umwihariko mu nzego z'ibanze ikintu dukora nuko buriya amabwiriza kimara gusohoka ayo twavugaga atangwa kuri buri gihembwe tuyageza mu nzego zose z'ibanze kugira ngo bayamenye badufashe no gukurikirana buri wese ayagiraye ahantu ashinzwe niba ushinzwe umudugudu umenye ko kumenya ubutaka buzahingwa ni inshingano yawe kumenya ko abaturage biteguye ni inshingano yawe kumenya ko imbuto nziza ifumbire nziza zageze mu mudugudu mu baturage w'umudugudu wawe ni inshingano yawe uhereye aho ngaho ukazamuka no kumenya ko harimo ibibazo nabyo ni inshingano yawe aha rero icyo turimo gukora kirenzeho nuko nk'ubungubu izi sesiyo zirimo kudufasha noneho kwibutsa n'abantu ko no kumenya uko bigenda iyo mekanizme ikorwa kugira ngo izo mbuto zihagere ese iteyite bagasobanukirwa n'impamvu leta ishyiramo imbaraga ndetse n'uburyo kutabikurikirana ingaruka zabyo zabizihe umuntu ntajye yicara gusa ngo umuntu yicare mu kagari cyangwa mu mudugudu ubone abaturage ntibakoresheje imbuto cyangwa ifumbire ntiwibaze impamvu batabayikoresheje ngo urebe niba bataba barayigenewe cyangwa se baranayiguze ntibagereho cyangwa se ngo umenye impamvu abayikoresheje wenda bashobora kuba batarejeje neza cyangwa se bitarameze ugasanga urimo kubyibaza niyo mpamvu dukora amahugurwa kubasobanurira ndetse n'ibiganiro nk'ibi ngibi barabikurikirana benshi kugira ngo bamenye uko bimeze ari nayo mpamvu mu nzego z'ibanze kuva twatangiye mu cy'ihinga muri buri karere twagiye dushyiramo itsinda ryihariye rishinzwe gukurikirana igihembwe cy'ihinga ari nayo mpamvu byinshi muri ibi bibazo ndetse bigenda binagaragara ni ukuvuga hari itsinda riyobowe n'umuyobozi w'akarere nk'umuyobozi ariko by'umwihariko rikurikiranwa na visi meya ushinzwe ubukungu aho badukurikiranira ko ibintu byose bijyanye n'igihembwe cy'ihinga bikora kandi bigakora neza itsinda ririmo abayobozi bo mu nzego z'ibanze ririmo abayobozi b'inzego z'umutekano ndetse n'abafatanyabikorwa dufite PSF n'abandi bahura buri gihe kugira ngo bakurikirane koko muri buri karere ibintu byose bigenda neza banakurikirana ko inzego zose ziri gukora akazi kazo ari nayo mpamvu n'ibi byuho twagiye tubibona kuko ahubwo njyewe nahita nibaza ko wumva byubaketse neza kuki biza kurangira hanabonetsemo nyine icyuho nyine ubu iyo biba bitubatse ahubwo ntitwari no kumenya ko harimo icyuho kubera ko twashyizemo imbaraga nyinshi mu kubikurikirana ubu ngubu niyo mpamvu n'ibyuho noneho byibura ubu turi kumenya ngo naho byabaye niba hari umuntu ushatse kurenza ifumbire ubu ari gufatwa kandi bikagaragara tukanabivuga naho n'ukuntu byagenze twese ubu umwagorodira wimana ifumbire cyangwa akayibika akandika abaturage batayibonye cyangwa se akayiha undi muntu ngo azayimucururize ku ruhande uwo turi kubimenya ari niyo mpamvu ngo bafatwa ibyo rero impamvu turi kubikora ni ibiganiro ni ukugira ngo abantu banabimenye ko tubizi mbere na mbere amayeri yose arimo arazwi uburyo bwo kubikurikirana bwashyizweho inzego hafi ya zose zarahuguwe mu kumenya ibyo ari byo kandi noneho by'umwihariko abaturage twese twemeje ko iki gihembwe cy'ihinga dutangira twongera koko umusaruro mu buryo bufatika bigendanye no gusiba ibyuho ndetse no gukoresha neza imbuto n'ifumbire zitangwa ariko bikajyana nanone n'umuco tugomba guteza imbere twese nk'abaturage b'u Rwanda wo gukorana ubunyangamugayo kutangiza umutungo w'igihugu ndetse no gukora ibintu koko bibyara inyungu kandi tukabikora neza ibyo rero niyo mpamvu tuba tubiganiraho kugira ngo buri wese akore inshingano ze kandi azikore neza bikajyaniraho n'ibindi byo kugira ngo amakuru yose ahari tuyatange abantu bayamenye noneho tuyakoreshe dukomeza gufunga aho hantu hose haba hari ibyuho tunabasaba ngo bakomeze badufashe twese buri wese abihagararemo neza anagenzure buri wese abikomeza ijisho rya mugenzi we kuko dusanzwe tubikora ku buryo buri muturage wese amenya ngo ibi bintu bifite akamaro bikorwa gutya kandi ni byiza ko ahantu hose abonye ikintu kidasanzwe ahuye n'imbuto zigenda amafumbire agenda abo bantu minisitiri atubwiye tuzi ko twagiye tubona mu minsi ishize bafata imbuto ibigori byo kurya bagasigaho irangi bakagurisha ni ibintu biba bizwi akenshi mu cyaro twasanze ari ibintu hari igihe abantu baba banabizi ariko ntibamenye ingaruka zabyo
ugasanga bikorerwa ahantu abantu barabizi ayo makuru bakayabona bakayabana ariko ubu ngubu kirutse gukora n'uko ibyo byose turi kugenda tubishyira ku murongo dufatanye n'inzego inzego zibanze kagira mu ruhare kugira ngo izo malpractices zo zirimo ziranduke cyane cyane tugamije gufasha abaturage mutubwiye muti umuturage ashobora kuba wenda atamenya ingaruka bise bituma numva twabaza mu bagrodiras bose mwahoze murimo kutubwira mu gihugu ni benshi ugeranije na 18 bafashwe bakurikiranyweho ibyo byaha cyangwa se babikekwaho ubwo wenda baraza kutubwira niba hari abari bagezwe imbere y'ubushinjacyaha umuntu agereranije ko wenda wumvise 18 ushobora kuba avuga utari gusubwa ni ikibazo cyane ubu bugenzuzi cyo bwagaragaje yuko iki cyuho kiremereye ku kigero cyatumaga umusaruro utaboneka ungana n'uw'ibyo leta iba yashoyemo impamvu bakiri bake nibwo tugitangira ubu tuje kutangira tumaze ibyumweru bibiri bitarenga bitatu dutangiye numva ngo nuko aho tutarangira ariko nuko habwa n'abako ko tuje so naho turaje ntabwo niba bitegura rero ntacyo muzasanga oya ntabwo bagiye tuzahagira ariko ahubwo birinde amanyanga bakore neza nuvuga ngo ntabwo twavanga ni bake bitewe n'ibintu dusanga byanyereje uko bingana nabyo biba ari byinshi warumbajije ese ngaruka ntibazimenya akenshi bazimenya ariko bateye imbuto ikanga kumera kuko ababona bisa akenshi ntabwo babasha kubigenza ngo babimenye cyangwa se rimwe rimwe mu makoperative hari igihe usanga nabo babifite nk'amanyanga ubona mu abagorodi harimo n'amakoperative makoperative nayo hari igihe avuga ati reka nako twigire abagorodira aho kugira ngo bagure imbuto nzima wenda bagafata nk'iyabo biyisaruriye akorewe bashaka kwisha abanyamuryango ariwe nabyo ni uburyo butari bwiza nabyo n'andi manyanga kuko icyo gihe aho tugezemo kino gihe nko ku bigori ntabwo wemeye gutera imbuto wasaruye utarayihinze ari imbuto so nuvuga ngo tugezemo bya hybride iyi ya hybride buri mwaka ugomba gutera buri gisezo ugomba gutera imbuto nshyashya yavuye mu bushakashatsi yavuye ku mutubuzi yizewe so ibyo byose rero bigahombya umusaruro noneho ikindi ni uko abo bose bamubwiye ngo iyo ko tubikurikirana n'ibyo nibyo tumaze gufata iyo dusanze iyo badufashe ubyambutse ntabwo tugira ngo tuyibike tuyijyana mu mirima bagomba kwitira bakayitera iyo dufashe imbuto y'ibirayi yambuka umupaka mwagiye mubibona tuyitera hafi hari abantu baba babuze imbuto umuntu ashaka kujya kuyicuruza ahandi hantu kandi ibintu twagiye twunganira ni ukugira ngo impamvu twunganira zino mbuto ndetse n'ifumbire niyo mpamvu ubona akenshi iyo byeze dushyiraho ibiciro tuba twanga ngo leta y'u Rwanda yafashije abahinzi guhinga natwe turafatanya gukorwa k'uwo murima kuko twatanze 40% y'imbuto n'ifumbire ntabwo rero byakwera ngo umuntu wa mbere ubirya aba ari umuntu wo hanze y'u Rwanda noneho kandi noneho uvuga ngo guhe kuko ngo aguha menshi oye ntabwo uzaba hanze kuko aguha menshi turakeneye n'ibyiza ariko uzamushyira ari uko kandi naza n'umusaruro azanaduhenda uzamushyira ari uko umufatanyabikorwa wawe abaturage be umufatanyabikorwa wawe ni leta abaturage bahita bagomba kubanza kunezerwa kw'injoyinga se kunezererwa ibyo bashoyemo ku biciro byiza kuko tuba twabibaze kuvuga ngo twamuhaye ifumbire ingana gutya ifumbire bayiguze kuri aya imbuto yari aya ngaya leta yasizemo aya ngaya bityo ku isoko ntibyagombye kurenga aha ngaha niba wabona ibigori umuceri ibirayi iyo byeze mu kumwero dushyiraho ibiciro kugira ngo abanyarwanda banezererwe n'ibyo leta yashoye mu mirima ariko iyo batangiye no kujyana imbuto n'ifumbire hanze y'igihugu binyumvikane neza ko imbuto byemerewe kuyicuruza hanze y'igihugu kuko iyo icurujwe mu Rwanda ushaka kuyigurisha hanze biremewe ikibazo keretse ajyanye yandi yunganiwe akaza no kuyishyuza kuko iyo bamaze gukora amanyanga yahawe umuturage nkeya akayigumana cyangwa atayigejejeyo n'undi arongera akayicuruza kandi ubwo arongera akishyuza leta kabiri yishyuza ko twayitanze yose yaba yatanzwe yavuga ngo iyi ngiyi sinayigurisha mu Rwanda none se yishyuza leta atagaragaje yuko nyine yayitanze aza ko yatanze kujya kwa yakuru wayifashe ugasanga ntiyafashe iyo yanditse ikibazo rero mu ikoranabuhanga birumvikana ntabwo igisubizo cyihita cyizera rimwe ngo byose ngo bihite biba nta makemwa hari bimwe mu bibazo abaturage bakunze kugaragaza tuvuge wenda nk'umuntu uhinga atari mu isambu ye ugasanga ntabwo afite icyangombwa cy'ubutaka nk'uyu nawe ashobora biramucanga byamucanga akajya kuyigura ku ruhande bikaza gutuma n'ubundi na wa muturage nawe wari wayisabye wanasabye wenda nyinshi nabwo ariko niba twumva muri kano kanya amenye yuko bigize icyaha nk'uko umuvugizi wa RIB yahoze arimo kubidusobanurira iki kibazo cyo mwagikemuye mute
niyo mpamvu buriya muri iyo systeme niyo mpamvu umugoronome azamo buriya abagoronome nabo bitwa abafashamyumvire ubundi baba bazi abo bana niba bibi yo ufite umurima mu cyaro barabizi ko ari wa bibi kandi ntabwo haba ngo awuhinge barabizi n'umuntu uhinga numva ngo ibyo cyakobona ntabwo ari nk'ikigali ngo abantu ntabago bazi umuntu yanga baba babizi numva ngo iyo case izo case nazo zitabwaho numva ngo ntabwo ari ngombwa ko wese ngo ahinga mu murima yuko ntabwo bikunda ibyo byaje byitabwaho n'utubazo wenda ntabwo cyagombye ko iki kibazo kituma haza nk'amanyanga iyo bayikurikiranye tugasanga none yaragiye mu murima wenda ariko yarahinzwe mu murima atavuga ngo ni umurima w'umuhimbano tandi bavuze utemwe ibiti utemwe ishyamba utemwe indi basabiye basaba imbuto n'ifumbire ibyo byose niyo mpamvu ngo zibanze zihari zijya muri sisiteme zikapuruva iyo usabye baraapuruva baremeza nabyo rero buri kese ibizwi so ikindi nuko n'ubundi ntatwava ku bintu byose ari na sisiteme iri parufe ijana ku ijana so ni ukuvuga ngo uko tugenda tubona utubazo tugenda dukemura ariko nk'uko nakubwiye amakuru yose ibyo byose ni abantu babishyiramo n'amyenza ni abantu babikoze mu nyangamugayo ifumbire yagera ku baturage kandi ikabageraho uko bayigenewe yego nakunganira na minisita ku cyo ngicyo naho babwira ko mu Rwanda ubutaka hafi ijana ku ijana buranditse ni ukuvuga ngo ubutaka bwose buhingwa hafi ya bwose buranditse ni ukuvuga ngo kandi ikintu nuriya gusaba ni ugushyiramo nyine izo idande iyo icyo kiranga ubwo butaka ntabwo ari igipapuro cy'ubutaka bagusaba ni nimero yabwo ahiri kurya ya UPI iyo UPI nta butaka mu Rwanda udafite UPI iyo UPI rero ikibazo kihaba ni icyo ngicyo avuze ni uko barazizana ntabwo ikibazo ari uko hari uwabuze ifumbire kubera ko yabuze UPI oya kuko ni UPI uzana ishobora kuba mpinga ubutaka butari ubwanya ngo minisitiri yabivuze ariko UPI ndayizi ndayijyana nyine bigasohoka noneho ababyemeza nibyo yavuze ko baba babizi bakamenya ko ubutaka nubwo bwose ari ubwawe buhingwa nanjye kubiguha nta kibazo ikibazo gihari aha rero ntabwo muhita mubona ko harimo nyine cya cyuho cy'umuntu uri bumeze kumenya UPI ya BBO utarimo guhinga ariko buriya butaka bwe bwemerewe kuba bwahingwa akaba yabishyiramo kandi nyine agiye kubikoresha amanyanga ari naho ashobora nyine kubyohereza hanze nibyo yavuze niyo mpamvu inzego z'ibanze niho tuzira twese niho zizira kuko akenshi urabyemezwa ntabwo birenga ku murenge ubundi kugira ngo byemezwe aho hasi rero buriya abantu ubundi baraziranye bazi akenshi bazi ubutaka bw'abantu muzi aho buri muzi abantu batuye aho ngaho batakorera ni ibintu bizwi ku buryo byo nta kibazo byaba byo gutera n'ibidutera ibibazo ntabwo ari byo ngibyo ibidutera ibibazo ahubwo ni abantu bafite ayo makuru bayakoresha nabi arayazana akayakoresha ahubwo amanyanga ukaza ugashyiramo ikintu uzi neza uwa mbere azi iyo UPI yarayizi agiye kuyikoresha atari we nyirayo kugira ngo azandike ngo bibiyo utabaha yaguze ifumbire kandi ntawe yigeze agura atagize anahinga icyo ni kimwe icya kabiri niba wenda uyizana akaza yayiguha uragorodira aho kugira ngo umuhe ibyo agenewe ugasohora ibingana nk'ibyo yagusabye ntubimuhukamo ahubwo bikeya ku byo yaguhaye hari n'utundi buriya abantu bagenda bakanumvikana akabwira ngo abantu gushaka abantu ati mwewe mufite ubutaka ntabwo weho uyu mwaka ntabwo uzahinga ibi n'ibi byunganiwe ati sawa nta kibazo andikisha uzaza nzagushyira muri sisiteme nguvivure nabyo birahari utwo twose niho turi ngo babifunge bite kuzabaho naho ibyo abantu wowe yagira ikibazo cyo kujya muri sisiteme kubera ko atazi nimero we nayo ikibanza ahingamo cyangwa se ibindi ibyo byo birakemuka nta kibazo gihari birakemuka ariko abikoresha mu manyanga niho harimo ikibazo yego twakomeje kubabwira yuko mushobora kuduhamagara kuri nimero ya telefone dushobora kubakira telefone zakomeje kuza turabisegweho ariko tugiye gutangira kwakira ibitekerezo byanyu cyangwa se niba ari n'ikibazo mwumva mwifuza ko mwabaza abatumirwa bacu 2025 72 2 76 cyangwa se 2025 27 4 1 72 ubundi tukakwakira niba hari umuntu uri kuri telefone bamuduhe tumwakire halo wimwiriwe neza yego mwiriwe turavugana nanda aherereyehe muravugana na nsanzimana manuel ni mu kinigi yego nigeze kuba muri ibintu by'abagorodiranza ariko nza kubivamo bintu akazi nkorera ku dative wigeze kuba muri ibi by'abagorodiranza hanyuma nza kubivamo mbindura akazi icyo gihe nakorera koperative ujya kubivamo biranga kubera koperative oya mbivamo nabivuyemo kubera koperative
nabivuyemo ariko hari igitekerezo natanga mbona cyaba cyiza kuko nabikozemo. Watubwira kuki wabivuyemo kubera koperative? Oya, nabivuyemo mbimbi y'akazi nakoraga koperative. Ah, okay, okay. Uh-huh. Igitekerezo rero, igitekerezo mfite rero nifuza ko nibura niba umukiriya burya umwagorodira ni nk'umucuruzi rero hari ukuntu cye umukiriya yazaga umuntu akamusubiza ngo ntabwo amufite kuri lisiti. Icyifuzo mfite rero ni uko buri munyarwanda wese uhinga aba afite indangamuntu. Yego. Niba umukiriya ajye agana umucuruzi akaba afite ID, n'umuntu udafite ID ari mu Rwanda ngo ufite ikimuranga yaza agura, ahubwo noneho umucuruzi akamufotora muri sisiteme akabika ID ye yanamufotoye. Uratekereza ko byakemura ikihe kibazo? Byakemura cya kibazo cy'uko agorotira niba aje kugira ngo atange ifumbire ayiha umuntu kubera ko amuganye. Iyo amuganye atamufite amusubizayo kandi nta mucuruzi usubizayo amafaranga inyuma. Ubwo nifuza ko nibura igihe yaje afite ID ahakorera harahari akahamufotorera byakemura icyo kibazo cyo kuvuga ngo kubera ko muguze nasubireyo. Icya kabiri, ku rwego rwa agoronome, agoronome aba afite ubuso buzahingwa mu murenge. N'igihe hazakorwa rotasiyo aba azi ubuso bushobora kuzaba guhingwa. Niba yatumije ifumbire ikaza kandi igihe cya rotasiyo azi indi azatumizaho n'ibiziyongera ni amafi izagabanuka. Naho ako kantu nikadakemuka abagorodire bazakomeza kugenda bahura n'imbogamizi zo kuvuga ati sinde ha gutanga ifumbire nakiriye umuntu ngo ni uko namufite kuri lisiti. Kuko nk'urugero ino mu Kinigi umuntu ashobora kuva i Kigali aje guhinga inahanga akatisha abantu akoresheje umusheriseri bakanamuhingira atahageze. Ariko igihe umuntu aza gufata ifumbire aho ngaho yazanye ikimuranga byakemura cya kibazo cy'uko agorodira azavuga ngo nihaye umuntu simuzi ariko reka nihe Nsanzimana Emmanuel kuko mufite kuri lisiti. None kubazanye indangamuntu gusa ubwabyo bihita bigaragaza n'ubuso bw'ahakenewe ifumbire ndetse n'imbuto ashobora kuba akeneye. Oya, ntekereza yuko agoronome aba yaramaze gukora ibyo ngibyo, niyo mpamvu nawe namuzanyemo. Hakaba hazwi ubuso bushobora kuzahingwa, ahubwo ikibazo gishobora kuba cyasigara wa muntu umwe waturutse i Kigali wahawe ifumbire yose bizafasha na wa mwagorodira ndetse no gukurikirana kumenya ngo uyu muntu wagiye gukoresha aturutse ibunaka akajya mu kinigi agahinga ibirayi, ibi birayi byarahinzwe bihingwa he? Hanyuma nk'umuntu wabibayemo ubona icyuho kijya kiba hehe? Icyuho naho nababwiye umucuruzi wese na hano hanze abacuruzi bafite tini namba. Iyo umuntu azagugana agura aravuga ati nta tini namba nkwarejisitire ko nakugurishije. Icyuho rero kiboneka hahandi agorodira abonye umukiriya kubera ko atamufite kuri lisiti kumusubizaho bikanga kandi nta mucuruzi usubiza inyuma iki amafaranga. Ariko ni ubucuruzi azi bufite amategeko n'imirongo bigenderaho. Icyo gihe noneho ntibashyiraho abayufu volontiyazi akajya gucuruza azi yuko akorera gavumenti. Naho niba ari umucuruzi uzi ko yagiye gucuruza koko azi porosejazi ariko ashaka n'inyungu, umucuruzi usubijeho amafaranga nabwo urumva harimo ikintu. Urakoze cyane, nyemerera wenda tuhe umwanya, birashoboka ko hari noneho agorodira ubirimo ubu ngubu wenda wasanga ubiheruka kera, kuko uko urimo kubivuga urumva byahita bizanamo inzego nyinshi kandi mu buryo bwa buri munsi. Urakoze cyane, turagushimiye. Sawa, murakoze. Yego. Niba hari undi muntu nawe turamwakira. Halo. Uyimwiriwe neza? Halo. Uyimwiriwe? Mwiriwe. Turavugana nande, aherereye ahagana he? Ugerageze ujye hirya ya televiziyo yawe cyangwa radiyo yawe nibwo turi bubashe kumvikana. Turimo kuvugana nande, aherereye he? Navugana Harerimana Shikama, ndi mu karere ka Rusizi, umurenge wa Gitambi. Yego. Twe turabasha gushimira abakangurambaga badufashije kuduhereza inyongeramusaruro. Yego. Kuko twayifashe neza, ariko ikintu umutumirwa yavuze cyatubereye imbogamizi ni kiriya cyo kweneza muri sisiteme kugira tuyifate. Ariko bakimara kutweneza neza twayifashe neza kandi nta kibazo twagize kandi twanateye ubu
twateye ubuhinge bwacu neza kandi turishimye cyane kuko twabashije no kurwanya bamwe ifumbire bazinyuza mu nzira za magendo kuko twabashije ko hari abashakaga kuza bazijabutsa bazinyuza mu nani mu gihugu cya Congo cyangwa cya Burundi ariko twarabirwanyije cyane kandi turabashimira mwarakoze cyane nkaba ndi ambasaderi Mabondi Rusizi. Urakoze cyane turagushimiye. Niba hari undi turi kumwe ku murongo wa telefone nawe turamwakira. Mwiriwe neza. Niba hari umuntu turi kumwe ku murongo wa telefone nawe turamwakira kugira ngo duhe ibitekerezo gusa aho birimo gukorwa neza abaturage barimo kubona yuko kuko bitanga umusaruro. Tugarutse muri studio za Televiziyo Rwanda mu kanya turongera tubakira babe batwihanganiye gato. SCP Rutikanga. Akenshi polisi igaragaza yuko umutekano muri rusange utagerwaho umuturage ubwo atabigize mu ruhare. By'umwihariko reka tuze kuri iki kibazo turimo kuganiraho cy'abanyereza ibigenewe umuturage ndetse bikagira ingaruka ku gihugu. Iyo bigize ingaruka ku musaruro birumvikana nyine bigira ingaruka ku gihugu. Abaturage mubona uruhare rwabo rwabaye uruhe muri ubu bugenzuzi mumazemo iminsi cyangwa se nabo ubwabo mubifuza wiki? Urakoze. Ngira ngo mbere yuko nkusubiza ndagira ngo uvuge ku bintu bibiri. Icya mbere, leta kugira ngo ishyireho gahunda ya nkunganire mu buhinzi hari icyo ashaka kugeraho, ari cyo kugira ngo igihugu kihaze mu biribwa, kurwanya inzara. Umuntu uwo wese ubangamira icyo gikorwa muri uru ruhererekane twavuze, uretse n'ibyo byaha, hari ubunyangamugabo afite n'ubusembwa afite kuri we bushobora kuzamugiraho ingaruka no mu bikorwa bye mu minsi iri imbere. Kuko sinzi ko leta izakomeza kwihangana umuntu nk'uwo ashobora no kuba blacklisted hejuru yo guhanwa no mu buryo bwemewe n'amategeko. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, warubajije utese ko muriho mubivuga ntibahunga. Iki cyaha niyo yahunga kiruka niyo yabihagarika uyu munsi kizagaragara no mu myaka yashize yose kuko ni system ire nk'uko babisobanura hari. Iperereza rirakomeza aho yaba yarabikoreye hose niyo yabayihagarika none ntibikuraho icyaha yakoze umwaka n'imyaka ibiri ishize. Ibyo rero ntibagire ngo birarangira ahangaha kuko agiye kubihagarika uyu munsi. Iperereza aho zamufatira hose azabiryozwa. Icya kabiri, icya gatatu, turo turavuga mu bantu yenda agrodealers, abo bahinzi na agronome bakomojeho, ariko undi muntu uwo ari we wese uri muri urwo ruhererekane guhera byinjizwa mu gihugu kurinda bigezerera mu murima w'umuturage ntabwo ari umwere muri iki gikorwa. Yenda turavuga abagaragara muri iperereza ry'ibanze, ariko iperereza riracukumbura buri umwe wese ubirimo ku rwego urwo arirwo rwose yicara rimenge, ntabwo bizamuhira kandi bizabugwa amahoro. Utabaturage rero, ku baturage wenda nuko tutazanye imibare y'imyaka ishize yatambutse icumi, twagiye dufata amafumbire, twagiye dufata imbuto nk'uko nyakubahwa minisitiri yabivuze, ntabwo tubifata kuko dufite satelite ziri mu kirere. N'abaturage dukorana nabo bakaduha ayo makuru. Wenda umuturage icyo akora kubera ko batinya ntibinturukeho, ashobora kuguha amakuru y'ibanze akabura ko hari ikibazo, twebwe tugatera indi ntambwe tukaba tuti aha hantu hacunga umwotsi harimo umuriro ahantu, tugacukumbura tugafata abantu. Kandi rero iyo tuvuze abaturage n'inzego z'ibanze n'abayobozi b'imidugudu n'abayobozi b'utugari, dufite ba committee policing volunteers, dufite ba youth volunteers, dufite n'abandi baturage mu by'ukuri bumva gahunda za leta batumva ko bahomba. Abo bose rero ni rezo dufite idufasha, kandi mu by'ukuri koko nibyo twagezeho ntabwo twabigeraho tutabashije gufatanya nabo. Naguha nk'urugero cyane cyane nk'abantu baduha amakuru menshi, ni abantu bagirwaho ingaruka n'ibyo bikorwa twakoze, ni abakoresha imbuto z'ibirayi n'ibigori kuko ari byo bitanga umusaruro w'ibyo kurya biribwa cyane mu gihugu. Baraduharira amakuru, wenda barinda ntibaduha yose yo dushaka yuzuza dosiye ribu yahite ikora, ariko baduha ibanza atuma dutangiriraho tugakomeza iperereza. Kuri wa muntu rero ntabizi ntahari se, dufata urugero wenda nk'aba diaspora ari hanze, ariko nko kugira ngo umuntu azakomeza kumukurikiranira ibikorwa bye amusigiye UPI ye, ntabwo yamenye ikintu akomeza kuyikoresha. Iki gihe hakurikiranwa nde? Hakurikiranwa nyiri UPI udahinga cyangwa se hakurikiranwa agrodira? Hakurikiranwa nde?
burya iperereza ritangiye ritangira rikurikirana umuntu wese ugaragara mu kibazo, ariko uko rikomeza rigenda ryerimina, rigenda ri screening out niko nabivuga mu cyongereza, cyangwa rikuramo uwo bireba cyane. Ariko aho tubonaho no gutanga inama ko niba uri mu diaspora cyangwa uri umunyarwanda utabasha gukurikirana umuntu wawe ku wundi warahawe undi muntu, ni byiza ko habaho ibyo mwumvikana kugira ngo umuntu adakoresha icyo cyuho kugira ngo bizakugireho ingaruka cyangwa byanduze izina ryawe. Yego. Yego, birumvikana. Niba udukurikiye uri mu ntara ya gatandatu ukaba UPI yawe warayisize, nyabuneka jyukurikirana unamenye ngo ese ikorerwamo ibiki, cyangwa se umuntu nayihaye biranashoboka ko wanamuhana message ukamubwira uti iyo UPI naguhaye niyo kugira ngo nkurikiranire, nta kindi gikorwa icyo ari cyose numva nifuza ko cyahitambukaho kugira ngo muri rya perereza, mu gihe nubwo nawe uri muri iryo perereza ariko uzaba ufite ikintu gishobora kuba cyakurengera. Twakunze kumva abohereza abagurisha imbuto cyangwa se ifumbire bakagurisha hanze y'igihugu, birumvikana niba yibwe kandi ubundi yari igenewe guhingirwa cyangwa se gushyirwa mu butaka bw'u Rwanda kugira ngo uwo musaruro nuboneka tubyungukiremo twese nk'abatuye igihugu nk'abanyarwanda. Byahise bituma nibaza ngo se ibi byaha hanini wenda muri babandi 18 turimo kuvuga ku ikubitiro bagaragaye hanini mu bisanga hagana hehe, ibi byaha twavuga ko byiganje hehe? Urakoze cyane. Ibi byaha bigaragara hafi mu turere twose tw'igihugu, bigaragara muri Burera, Karongi, Rusizi, Nyamasheke, Gicumbi, Nyaruguru, Rwamagana, Kayonza, Nyagatare, Ngoma, Rubavu, Musanze, Nyanza na Muhanga. Ubwo twifashishije ya mibare navuze yo muri kwa 7/2022 kugera mu kwa 6/2023, utu ni uturere twagaragayemo bya byaha navuze. Ni uturere twinshi pe, ni uturere twinshi tugaragaramo amanyanga nk'aya ngaya nk'uko abanyakubahwa minisitiri babivuze na n'umuvugizi wa polisi. Harimo navuga ko abaturage nabo bajenjetse, harimo n'abagoronome bagaragaramo muri ibi bikorwa, harimo n'abaturage bamwe baceceka bantiteranya, tubwira ngo wa muturage uvuga ngo ntiwiteranya wanga gutanga amakuru n'ukuri ahubwo binyangamugayo yatange, kuko nta aho kugira ngo wange kwiteranya n'umuturage wo agrodira uri gukora amanyanga ukiteranya na leta kuko washira icyaha cy'ubugome, ubwo urumva ko amahitamo yawe bahisemo ntabwo ari amahitamo mazima. Abo bose ibi byose nk'uko iyo shene yavuzwe urwo runana, harimo abigira ntibabindeba. Ntabwo bagronome ndi bubitseho cyane kuko ni abantu bafite ubumenyi bagomba guhagarara bagahangana n'iki kibazo ndetse bagatanga n'amakuru. Gusa harimo bamwe binyangamugayo, harimo n'abandi bafitemo uruhare muri aya manyanga yo gucisha iruhande, yo kuvuga ngo kanaka yafashe umubare uyu n'uyu atari we yafashe akabyemeza. Wibuke neza ko hari uruhare rwawe rw'ibintu wemeza. Niba wemeza ko umuturage yafashe ibiro 50, umuturage yahawe 20, uri umufatanyacyaha. Ntabwo rero muri bya byaha byo kunyereza umutungo uzahonoka, nawe uzagaragaramo. Nawe muturage wemeye ngo wakire ibi ngibi, ukemera ko wakire ibi ngibi atari byo wakiriye, nawe uri umufatanyacyaha, uba ugomba guhakana kuko birangira ari wowe ugizweho ingaruka. Ntabwo birababaza cyane yo kuvuga ngo wakiriye imbuto wowe ugiye guhinga warangiza kumbe wakiriye za mbuto zitari zo, igihombo kiri kuri nde? Ni ukuvuga ngo wowe muturage nawe ugomba kugira uruhare. Ibi byose inzego izo arizo zose zigafatanya kugira ngo iki kintu gicike. Harimo amanyanga, ni amanyanga mabi. Ntabwo leta iba yarashyizemo aya mafaranga ngo hagira abandi babyungukiramo cyangwa se byungukirwemo n'abantu bakeya b'abantu bari gukora amanyanga. Ni ukuvuga ngo leta iba yabikoze ku bw'inyungu rusange kugira ngo irwanye nicyo cya irwanye
bifasha abaturage kugwiza umusaruro, kuko iyo umuturage agwije umusaruro urumva ni harimo inyungu nyinshi cyane, ari ukwihaza mu biribwa ndetse nawe kubwe ashobora kuba yasagura akajyana ku isoko, harimo iterambere, ni ibintu bigari cyane. Tubwire abaturage rero ngo nabo bahaguruke banga ikibi, kuko ingaruka usanga aribo zigeraho ba mbere. Agorodira kabureho wunguka ugasanga ari umuntu individu cyangwa abantu bangahe bafatanyije muri ayo manyanga. Yego, ibi turimo kuvuga mwahoze murimo kubyita ko ari n'icyaha cy'ubugome, umuntu ahita yumva uburemere kiba gifite. Niba uhishiriye umuntu urimo gukora icyo cyaha, umenye ko urimo guhishira umuntu urimo gukora icyaha cy'ubugome. Ni ubugome ibyo ari byo. Senda umuvugizi wa Ribaraza kudusobanurira impamvu cyitwa ko ari icyaha cy'ubugome, ariko umuntu agerageza gushyira mu buryo umuntu ashobora kubyumva, birumvikana niba ari ikintu gishobora guteza inzara abaturage, nta bugome burenze ubwo ngubwo. Ariko wenda muraza kubidusobanurira, munyemerere Minisita Musabyimana, turebe ubundi ni izihe ngaruka zishobora kuba, cyane cyane wenda mu gihe bwa buyobozi bw'inzego z'ibanze bwabonye amakuru ariko bukavuga ariko wenda nta birenze, ni kundi cyane cyane nk'abajene bakunze nko kuvuga, cyangwa se umuturage nawe yanabibona rimwe na rimwe akavuga ati ntawamenya uyu nguyu se ko nimo ndabona asanzwe aba ari mu nama n'abayobozi. Hari ukuntu buriya mu giturage umuntu areba yajya nko ku murenge agasanga umuntu ariyo mu nama akavuga ati haha uyu nguyu se ko mbona aziranye nyine, ugasanga iyo shusho iri aho ngaho. Uyu muturage kabone n'ubwo wenda yabonye uriya muntu ku murenge, kabone n'ubwo yamubonye ku karere, kabone n'ubwo yabonye aho akorera haraje abayobozi kumusura atanazi n'ikibazanye, wenda birashoboka ko bari baje no muri bwa bugenzuzi, ariko akaba yabiceceka avuga ati ibyo arimo arakora ntabwo ari byo, ariko ntawamenye uwabimutumye. Uku kurebera kubibona bikorwa ariko ukavuga uti sinjye ubishinzwe, hari ababishinzwe, bigira izihe ngaruka? Murakoze. Ingaruka zo ni nyinshi. Ingaruka ikomeye ko ibi turi kuvuga kubera ko ni ibintu bikomeye cyane, niyo mpamvu tubona twaje tumeze gutya, ni uko ingaruka yo kudatageza imbuto nziza n'amafumbire ku baturage ngo bagere ku gihe, hari ingaruka ikomeye yuko hashobora gutera inzara mu gihugu. Inzara mu gihugu kubera ko abantu bahinze bamaze guhinga ntibeza, kandi atari ko byagombaga kugenda kubera ko ibyangombwa byose byatanzwe kugira ngo abo bantu babeze banahinga. Izo ngaruka rero zo zigira no kuri buri wese, yaba wabirebereye n'undi ndetse utari uhari, kubera ko rero nk'ubu ibiciro birazamuka buri gihe. Ibiciro ubundi bizamuka, imwe mu mpamvu ituma ibiciro bizamuka ni uko ku isoko umusaruro uba udahagije. Iyo rero umusaruro udahagije ntuboneke, ingaruka zawo zigera kuri buri wese, yaba umuntu wakoze amakosa cyangwa utarayakoze. Nubwo tuzi ko hari n'izindi mpamvu ziyongeraho zituma ibyo biciro bizamuka, ariko imwe mu mpamvu zikomeye ni ibyo biciro, hashobora no gutera inzara mu gihugu. Noneho uretse n'ibyo rero, nk'uko byagiye bivugwa, ni n'ibyaha icyaha cyo ingaruka zigira ni uko uwagikoze noneho iyo yanamenyekanye bikanagaragara n'ibimenyetso byacyo, aho arabihanirwa. Kandi iyo hariho icyaha akenshi bigira ingaruka, ntabwo byibura kuri wowe gusa, ahubwo bigira ingaruka no ku bantu badepanda nawe. Ni ukuvuga niba uri umugabo ufite umugore ufite abana bariho kubera ko ufite akazi ukora, ibindi ni ibintu byinshi rero bigiraho ingaruka, ariko izo ari ikomeye mbi cyane. N'iyo ngiyo turimo kuvuga ni uko bishobora gutuma tutihaza mu biribwa nk'igihugu, kandi tugomba kwihaza. Harimo ku mutungo w'igihugu ushobora kwangirika kubera ko hari ibintu bigenewe abaturage bitabagezeho bivuye mu misoro y'abaturage, noneho ubwo ni izo ngaruka zindi zishobora kugera ku muntu ku giti cye bitewe n'uruhare yagiye agira. Ibyo rero ni ibintu bibi cyane, dusaba ko buri wese yabyirinda akanabirinda n'igihugu. Abadukurikiye mushobora gukomeza gutanga ibitekerezo, cyangwa se niba hari n'ibibazo mubaza, mushobora kubinyuza kuri Twitter handle ya RBA, kuri post bari bashyizeho. Ubundi izi nzego zose ziri hano bazitaginze, biravuze ko byoroshye yuko ubutumwa buza kubageraho. Gusa hari umuntu wari wabajije ati leta irimo gukora iki kugira ngo ifumbire yongerwe, cyane cyane ngo ifumbire y'imborera. Ahangaha ubwo birahita binajyana no kuvuga ngo se ubundi ibayitanyerejwe, ubundi twari dufite ifumbire ihagije. Ifumbire y'imborera gahunda yayo n'ubundi ituruka ku bworozi. Ifumbire y'imborera
tunashishikariza ko abantu bakomeza kuyivangavanga n'iriya mvaruganda itwiseho cyane imvaruganda ifumbire y'imborera ntabwo yunganiwe kuko yo iva muri gahunda z'ubworozi zisanzwe ni umuntu ufite amatungo ni umuntu ufite yaba inka yaba ihene amatungo yose yoreye mu kiraro muzi ko atanga ifumbire so gahunda rero twazanye yo korera mu kiraro ubu ngubu mu gihugu hose nicyo kigamijwe kugira ngo abantu babone ifumbire y'imborera nyinshi yo kunganira ubuhinzi ariko aboneke na yamata kuko mu bworozi muri rusange ikindi kimwe cyo kwani dusanzwe dukora dusanzwe kizi yo tsenye gahunda ya girinka gahunda ya girinka n'undi irakomeje nayo n'ubugira ngo abantu babone ifumbire ariko no cyo twazanye gishyashya kugira ngo nabo bige no kuyikora buriya hari igitungo iriya wisasira gusa riba ridahagije hari n'uburyo bwo gukora ifumbire ibyo bita compost gukora compost abantu bagakora compost n'ubukangurambaga burimo mu gihugu hose ndetse leta yashyize abanyarwanda bose muri rusange kugora bya bintu ingarane ingarane sinzi n'abantu bose bagirana ijambo ryumvikana barizi cyangwa itanga ikimoteri aho imyanda ibasha kubora ijya hamwe iyo mu rugo ibasha kubora n'ibyo byose kugira ngo nyuma y'igihe runaka nyuma y'amezi atatu ane bibe byaboze bive nk'ifumbire izo ni gahunda dushyigikiza abanyarwanda muri rusange kugira ngo ibe nyinshi kuko ntabwo ubutaka aho bugeze imvaruganda izabuzahora yonyine hagomba n'imborera nyinshi kandi babanga mwabo baramuka bataduciye muri humye ngo bibe ifumbire yacu ubundi dufite ifumbire ihagije mvaruganda mbere yuko mvuga icyo ngicyo ndajyanye ngo nyemere mbanze mvuge kuri wa mugabo wabajije amasegonda yadushiranye ndabivugaho gato gusa ubundi yavuze ngo nta mucuruzi usubiza umukiriya inyuma ariko buriya gusaba aravuga ko ya bizinesi yuko hazi umuntu yanishije atayikora ariko ndagira mbamenyeshe ko usa ujya kuba agorodire arabisaba barabisaba ko ni ibintu bisaba bakaba approved iyo bisabye rero ugomba kunyura n'amategeko abigenga so bijya nk'umuntu wiyemeje ko azagendera kuri gahunda iyo sisiteme ya nkunganire uko imeze ko ntabwo ubucuruzi nk'ubundi umuntu uje aturutse ari wose ntabwo uzamuhunganira ntazi umukongomani cyangwa ni uko ntazi urugero rw'uko utari umunyarwanda umuha ifumbire ntabwo atagiye kuyihingisha mu butaka bwo mu rwanda ashaka ko yayimuha ni ukuvuga ngo agomba kuba yasabye muri sisiteme yaza gusaba ati nasabye akamurira kamwe akamubona watabona ahubwo yamufasha kwiyandikisha kugira ngo amugire ko nta masoko ndabitwara noneho yimuhe ariko amufite kuko iyo ni n'amanyanga ifumbire ngo ukore warumbajije ifumbire irahari ihagije ntabwo ihagije ni ukuvuga ngo iyo ihari ni uko iyo leta ibasha kunganira ubundi ushatse washyiramo n'irenze ni uko iriya niyo tubasha kunganira kugira ngo dufashe abaturage ariko uko tugenda dukura turashaka abantu bakoreshe n'irenze nkunganire kuko ibipimo dukoresha ibiro 60 kuri hegitari ubundi twifuza ko byagera no ku ijana ndetse no kurenga aho noneho turi kwibuka noneho tuzahagera dute hari abaguma muri nkunganire hari n'abagura batunyuze mu nkunganire so iracyari nkeya tugomba kuyongera ariko niho igomba gukoreshwa neza mu masegonda arindwi iki cyaha kuki cyitwa icyaha cy'ubugome ubundi icyaha cy'ubugome ni icyaha cyose kirengeje gifite igifungo kirengeje imyaka ibiri kuzamuka so ntabwo wenda tuvuga ngo ni icyaha cy'ubugome byumvikane bimwe bya kinyarwanda ariko nubwo wabishyira no muri kwa kumvikanisha ko ari icyaha mu buryo bwa kinyarwanda kumwe tuvuga ngo icyaha ubugome ntabwo wowe ibintu byagenewe abantu rusange ibintu by'inyungu rusange wowe ugiye kubigira ibyawe bishobora kugira ingaruka y'uko abantu bashobora kwicwa n'inzara wowe noneho ukabijyana nk'inyungu zawe bwite nk'umuntu individu kuko utari busubize umukiriya inyuma ngo kuko utari busubize umukiriya inyuma cyangwa se n'ibindi byose by'ayo manyanga twavuze byo kuvuga ngo wowe imbuto nziza urazibika ntuzihaye abaturage ukagenda ugafata ibintu uzi neza ko bitazera urateza igihombo kinini cyane abaturage munyemerere tubashimire mu izina rya RBA tubashimire cyane ko mwitabiriye ubutumire bwacu dushimire cyane abo twabanye muri iki kiganiro wowe wakurikiye iki kiganiro kuri televiziyo Rwanda kuri radio Rwanda cyangwa se kuri imwe muri radio z'abaturage aho dukurikiriye ahariho hose twumvise ko iki ni ikibazo gishobora kugira ingaruka zirimo nuko byateza inzara bigira ingaruka ku musaruro w'igihugu bigira ingaruka ku bukungu bw'igihugu bigira ingaruka
ingaruka ndetse no kuri cya cyizere abantu bashobora kubundi bakagiriye izi nzego bavuga bati mwadusezeranije ko muzaduha ibi ariko ntago bitugeraho byarengeye hehe ibyo byose rero izo ngaruka zose kugira ngo tuzirinde nahanje nawe kugira ngo umwe abijisho rya mugenzi we abijisho ry'ubuyobozi abijisho kandi ry'umusaruro kugira ngo ntituzakomeze gusubira inyuma kuko nkuko twabyumvise n'ifumbire bundi twari dukeneye ntago ariko yose tuba tuyifite niyo nkeye hari rero ikaba ishobora nyerezwa nigere kubo igomba kugeraho cyangwa se ugasanga yanoherejwe no hanze y'igihugu ibyo ngibi byose ni wowe nanjye dushobora kugeramo uruhare gusa ariko nanone nk'uko tubyumvise muri iki kiganiro inzego ziri maso kugira ngo hakurikiranwe umuntu ari we wese ushobora kugira uruhare muri iki cyaha kandi nk'uko twabyumvise ni icyaha gihanwa n'amategeko turabashimiye nyemere dushimire umuvugizi wari butwabanye muri iki kiganiro turabashimiye cyane Dr. Kiri murakoze cyane turashimira cyane umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SCP Rutikanga turabashimiye cyane murakoze cyane turashimira by'umwihariko nanone minisita w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana turabashimiye cyane murakoze mukomeze kutubera kuri urwo ruhembe rw'umuheto yego turashimira cyane kandi nanone minisita ufite ubu ubuhinzi n'ubworozi mu nshingano ze Dr. Ildefonse Musafiri turabashimiye cyane murakoze nawe twabanye muri iki kiganiro turagushimiye mwari kumwe nanjye ngabire Ejedi Bibio gahunda za televiziyo Rwanda zirakomeza